bakunze b'inkuru z'urukundo kuri Zasha TV mbanje kubasuhuza kandi mbahaye ikaze. Inkuru yacu y'urukundo y'uyu munsi tuyitangiranye n'umusore witwa Elio. Ni umusore mwiza, muremure, wambara neza, wiyitaho rwose, ahora aseka, ahora afite mu maso hakeye, bigaragarira amaso ko afite umutima mwiza kandi rwose yicisha bugufi. Ari kuri telefone rero yarahamagawe n'inshuti ye yiga mu bihugu byo hanze, maze ahita abaza iyi nshuti ye iba yitwa Jessie ati: "Jessie, umeze neza se? Amakuru y'iminsi myinshi. Ubu se kumpamagaye ni amahoro? Ndabizi rwose ko utampamagara nta kibazo ufite. Ibyo ari byo byose, uhari ikintu rwose cy'umwihariko ushaka kunsaba? Ngaho kimbwire vuba nta kibazo." Uyu mukobwa ahita aseka cyane ati: "Rwose nk'uko ubivuze kiba gihari." Ati: "Nari ngiye kukubaza kuri bya ibyo byerekeranye na ka kazi uri gushakira inshuti yanjye, kuko yo rwose yarangije kwiga, ubu iricaye irategereje. Nagira ngo rero numve aho bigeze." Uyu musore ahita amubaza ati: "Eh, ya nshuti yawe ati harya kutambwiye? Ati ni mwiza se? Ateye neza? Afite amabuno se? Afite amabuno arashimishije." Maze uyu mukobwa ahita atangira guseka ati: "Ariko ushaka gukina, atuzi kuri kumarira amayinite." Uyu musore ahita amubwira ati: "Eh, ngaho basi ndakugurira ayandi, ariko rwose uko se wumva ntari seriye? Ndi seriye, mbwira." Uyu musore ababivuga aseka cyane, ahita abwira rero Jessie ati: "Humura." Ati: "Rwose nabibwiye inshuti yanjye kandi ibirimo neza, aho atangire yitegure, kuko vuba rwose arakira imeri imubwira ibyerekeranye n'iby'akazi." Uyu mukobwa rero w'inshuti ya Jessie nawe aba yinjiye aho Jessie yari ari, maze Jessie agahita abwira uyu mushuti we Elio ati: "Sawa rero bayi, kandi ni ukuri jya ubishyiramo agatege." Ati: "Gusa ndagukumbuye." Elio nawe ahita amubwira ati: "Ceceka, ntabwo ubizi." Ati: "Ndagukumbuye cyane, rwose nta nubwo mperutse kurya neza kubera udahari." Uyu mukobwa ahita amubwira ati: "Noneho umunsi nzaza ntabwo uzasubira ku kazi rwose, uzahita wigumira mu rugo." Aba bose baba bari guseka maze bagasezeranaho. Ubwo Jessie ahita abwira iyi nshuti ati: "Humura rwose biri mu nzira nziza, ahubwo ujye ureba imeri zawe kenshi gashoboka." Bidatinze rero uyu musore ahamagara uyu mukobwa w'inshuti ye akamubwira ati: "Ndakeka imeri yarayibonye." Ubwo rero yaza maze agatangira gukora amazame. Uyu mukobwa w'inshuti ahita amubwira ati: "Rero ntabwo afite ahantu ho kuba abaye, reka aze ube umucumbikiye gatoya kugira ngo aba ashaka aho kuba yitonze." Uyu musore aramubwira ati: "Nta kibazo rwose, urabizi ko ubusabe bwawe ari itegeko." Uyu mukobwa rero araza akaza muri kino gihugu, maze Elio akajya kumufata ku kibuga cy'indege, aramuzana akamugeza mu rugo. Maze umukobwa agahita avuga ati: "Mbega ahantu heza, tuba ahantu heza, ni ukuri hararyoshye cyane." Uyu musore rero ahita amubwira ati: "Ni karibu kandi wisanzure, nta kibazo." Uyu mukobwa rero abakigera aha, maze Elio akamwereka aho ajya gukarabira kugira ngo aruhuke. Agakaraba yaza agasanga uyu musore amaze gutegura ameza, maze uyu musore ahita amubwira ati: "Rero umbabarire, ibi byo kurya rwose ni ibyo kurya byoroheje, kubera ko n'umuntu wajya guntekera ntabwo yari aherutse kuntekera." Ati: "Ubwo rero ni umushuti wanjye rwose wanyaranje mu buryo bworoshye, ubwo wihangane." Umukobwa ahita amubwira ati: "Hoya rwose, nta mpamvu n'imwe ufite yo kunsobanurira, nta kibazo rwose, ahubwo wakoze kunyakira neza." Uyu mukobwa bivuga ari gupfundura amasahani, maze agahita avuga ati: "Wow, ibi biryo rwose birasa n'ibiryoshye, urakoze cyane." Ubwo bahita bakomeza bakaganira ni nako bafungura, maze amasaha yo kujya kuryama akaba arageze. Wa musore rero yereka uyu mukobwa icyumba ari buryamemo, maze akajya kumuzanira ibyo kwiyorosa, araza akamukomangira. Umukobwa agasohoka akamuhereza ibyo kwiyorosa, akamubwira ati: "Kandi urara aharyana, naha mu gitondo." Buracya mu gitondo rero uyu mukobwa akabyuka akitegura n'ubundi agahura n'uyu musore muri salo, maze akabwira uyu musore ati: "None se ukunda kunywa iki ngo nkigutegurire?" Uyu musore ahita amubwira ati: "Njye nikundira agakofi." Uyu mukobwa rero ahita
aramubwira ati humura iminota mikeye kanze nkaguhe tubone kugenda. Ahita ategura icyo kunywa cyabo cya mu gitondo maze bose bakanywa, uyu musore agahita atwara uyu mukobwa akamugeza aho yagombaga kujya gukorera ikizami. Arahamugeza rero akahamwereka akamubwira ati humura navuganye n'inshuti yanjye ngaho genda kandi ukore ikizami. Uyu mukobwa aragenda akagikora maze ku mugoroba uyu musore akagaruka kumufata akamubaza ati byagenze bite undi rwose hari hari abantu benshi nagize ubwoba kuko nabonaga abantu ari benshi cyane ariko nanone nabikoze neza rwose ntuhangayike. Uyu musore ahita amubwira ati ntugire ikibazo rwose ndakomeza mbikurikirane kandi bizagenda neza. Uyu mukobwa ahita amubwira ati bambwiye kuko nibaramuka bampisemo bazanyoherereza imeri ubwo nyine tuzayibona. Baraza rero n'ubundi bakaruhuka bugacya mu gitondo maze wa mukobwa akabyuka akabwira uyu musore ati nagira ngo rero umpe lift ungeze ahantu umuntu yahahira kuko ndashaka guhaha ibintu byo guteka. Uyu musore atamubwira ati eh uyu munsi uraza guteka se? Ati nagize ngo yenda uraza kubikora nimugoroba ndati hoya nabihaha ubu ngubu. Uyu musore atamubwira ati nta kibazo narindi mu nzira n'ubundi ngiye kujya ku kazi nakujyana rero nkakugeza ku isoko nta kibazo. Uyu mukobwa atamubwira ati byose ubwo ndakenera nk'ibihumbi 7. Uyu musore ati ibihumbi 7 se? Ati ubwo ntugiye guteka amakaroni? Ati kandi ukora amakaroni ntabwo ari ibiryo. Umukobwa ati oya ngiye guteka isosi. Maze uyu musore ahita aseka ati isosi ati itarimo inyama ariko. Ati ubwo ni isosi y'intoryi. Maze bose bagahita baseka. Uyu musore ahita afata telefone ye maze akabwira uyu mukobwa ati shyiramo rero konti yawe ya banki maze nkoherereza amafaranga uri gukoresha nta kibazo. Uyu mukobwa abishyiramo maze umusore akajya amubwira ati ariko ntukande hirya utareba kuri konti ya yanjye byagukanga. Uyu mukobwa rero atamubwira ati nta kibazo ibyo byose baba bivuga baseka. Uyu musore rwose abahora yisekera aba ari umwana mwiza cyane kandi nanone abatuje ubu mubona rwose ko afite umutima mwiza. Ahereza rero uyu mukobwa amafaranga maze akanamutwara akamugeza aho yagombaga guhahira. Ku mugoroba rero uyu musore arongera akagaruka maze agasanga uyu mukobwa yatetse ibiryo biryoshye cyane maze agahita amubwira ati mbega ibiryo watetse ati biraryoshye cyane pe. Ati ubuse yabya 7 byari kuvamo baba bari muri blague. Umukobwa ati ahubwo nanjye nagezeyo ndiseka. Ati nisetse rwose amafaranga nakaga nta hantu yarahuriye n'ibintu nari kugura. Bararya rero n'ubundi bakishima maze bakongera bakaruhuka. Umunsi wakurikiye rero aba bombi n'ubundi nimugoroba uyu musore arataha maze akaryama ariko akaryama mbere yuko arya kugira ngo abanze aruhuke. Uyu mukobwa nawe yicarira muri saro akaba yirebera agafilime hari sari yakundaga. Uyu musore arabyuka akabyuka akanguwe n'inzara maze akaza agasanga uyu mukobwa yicaye muri saro ariko amasaha aba yakuze agahita amubwira tumva inzara iranyishe nicyo kinkanguye ubu ngiye gushaka icyo kurya. Uyu mukobwa ahita amubwira ati oya nta kibazo icara rwose njye kukikuzanira. Umusore ati nta kibazo nta mpamvu yo kukugora. Umukobwa ati hoya rwose icara. Mugabo yarangije kurambika remote hasi maze akajya kumushakira icyo kurya. Uyu mukobwa rero aragenda maze akarurira ibyo kurya uyu musore akabimuzanira. Uyu musore ararya akamubwira ati nukuri ibyo kurya byawe wateguye biba biryoshye cyane. Ati none se wowe kutari kurya? Uyu mukobwa aramubwira ati aya masaha rwose nta kintu cyo kurya nafata. Ati ahubwo nari nkicaye gusa ndi kureba aka gaseri nubundi nsanzwe nkareba. Uyu musore aramubaza ati ni keza se? Umukobwa ati okay nubwo reka nkubwire mu ncamake nta kibazo. Ati iyi seri rero ni abakobwa babiri b'inshuti baba bakunda umusore umwe. Ati maze umusore nawe yabuze amahitamo muri aba bakobwa uko ari babiri. Ati kuko bose rwose iyo abarebye abona nta kibazo. Uyu musore yahise amubwira ati rero azahitemo umwe. Ati kubera ko bose n'ubundi bari kurwanira impeta n'ururabyo gusa. Nibyo rwose bari kurwanira? Umukobwa ati wabimenye? Ibyo uvuze nibyo? Ati ni ukuri mfite amatsiko yo kuzareba umunsi uyu musore azahitamo. Ubwo wa musore aba ari kurya maze akarangiza yarangiza rero bagakomeza bakareba na filime kuko baba bayimubwiyeho mu ncamake nawe aba yayikunze ariko kubera ko amasaha aba akuze
bose baba bananiwe maze bagasinzira, wa musore akanguka mbere agasanga wa mukobwa nawe yasinziriye rwose, yasinziranye telecommande agahita ayimwaka akazimya televiziyo, yarangiza agahita amukomanga, yamukomanga umukobwa agakanguka agahita yiseka ati rwose tujye kuryama byatinze ahari bwije cyane. Umunsi wakurikiye rero aba bombi n'ubundi baba bicaye muri saro bari kuganira, maze uyu mukobwa akabwira uyu musore ati ni ukuri warakoze kuncumbikira, warakoze kunyakira, gusa nanone hano mamaze iminsi myinshi, ni byiza rwose ko nashaka inzu yanjye maze nkimukiramo. Uyu musore ahita amubwira ati oya ni ukuri wigenda kuko nta kibazo kiri hano, wagumye aha ngaha njye ndumva waguma aha. Umukobwa ati hoya ni ukuri narakugoye bihagije, nakubujije rwose ubwisanzure. Umusore ahita amubwira ati hoya nta kumbuza ubwisanzure buhari, ati kubera ko iyi nzu ni nini, ikindi kandi uramfasha ntureba ukuntu untekera rwose ngataha numva biryoshye, ati ni ukuri nta muntu uri hano mba mbihiwe. Umukobwa ahita amubwira ati hoya mba nkubuza kwisanzura, inshuti zawe, famiye yawe ndetse n'abasheri bawe se urumva nakubuza kwisanzura. Uyu musore ahita aseka maze akamubwira ati oya famiye yanjye yo dufite inzu ya famiye tugomba guhuriramo, inshuti zanjye nazo buri yose ifite aho iba twahurira iwayo, abasheri rero nabo ubungubu nkaho ntawe mfite. Bahita babiseka maze uyu mukobwa akamubwira ati okay noneho niba bitabangamye ntacyo, naba ngumye aha indi minsi mike tukarindira igihe Jesse azazira. Umusore yahita yishima akamubwira ati rwose ni byiza kuko wari umaze kumara irungu, none ndumva naba nongeye ndisubiranye. Ubwo bahita batangira kuvuga kuri Jesse, maze uyu musore agahita avuga ati Jesse ni umwana mwiza cyane kandi ni inshuti yanjye magara. Uyu mukobwa ahita amubwira ati yego yarabimbwiye, ati yambwiye ko mumaze imyaka myinshi muziranye, ati rwose nanjye yambereye inshuti nziza kubera ko kuba ndaha ni ukubera we. Ubwo rero bidatinze wa mukobwa bamwoherereza imeri, noneho wa musore akamuhamagara akamubwira ati genda urebe bayikoherereje. Uyu mukobwa aragenda akareba maze agasanga bamwemereye akazi, arishima cyane kuko agasohoka avuze induru ati akazi nakabonye, ati urakoze Imana aka kazi nari maze igihe kinini ngasengera, narakugusabye ni ukuri none urakampaye, urakoze Mana, nta kintu kibi kumara kwiga ukabura akazi. Kubera ukuntu aba yishimye aza yiruka agahobera uno musore atabasha kubitekerezaho, aramuhobera cyane, maze uno musore nawe agahita amufata aseka akamuhobera akamubwira ati ni ukuri Imana ishimwe ko wishimye kandi ko ibyo washakaga bigezweho. Umukobwa arishima rero agahita atangira akazi. Iminsi rero yaragiye rwose iricuma, aba bombi baragenda baramenyerana, bamenyera kubana, buri wese amenyera kubana n'undi. Uyu musore atangira kugenda rwose yishimira uyu mukobwa kandi agenda amwiyumvamo birenze uko byari bimeze. Umunsi umwe rero yaragiye amugurira rwose ibintu byiza, inkweto, imyenda, amasakoshi, ibintu bihenze kandi byiza arabimuzanira, maze uyu mukobwa abibonye aramubwira ati ni ukuri urakoze cyane, ati ibi bintu rwose ni byiza cyane, ati ni ukuri ukuntu mfata nta muntu n'umwe wigeze abimfata kuva nabaho, ati iyi minsi maze aha ndishimye ndanezerewe rwose kandi ndisanzuye, ati ni ukuri warakoze ku bintu byose wankoreye. Bakiri muri ibyo rero Jesse ahita yinjira maze bagahita batungurwa kubera ko ntabwo aba yababwiye ko aje. Bahita bamubaza bati Jesse amakuru, ati urakaza neza, ati kutatubwiye kuri buze, ati nagira ngo rwose mbatungure, ati kandi nibyo ndabatunguye. Ahita basuhuza rero bose abishimiye maze agahita atangira kureba n'ibyo bintu biri aho ngaho. Ahita abaza uyu mukobwa ati none se n'akanya ubonye akazi utangiye kubona amafaranga yo kugura ibintu bihenze bitya? Uyu mukobwa ahita amubwira ati hoya, ati ni ukuri, ati ndigushimira rwose Elio kuko niwe wabinkoreye, ati ni ukuri yamfashije, ati reba nawe ibintu bihenze bitya yanguriye. Maze Jesse ahita abwira Elio ati ni ukuri wakoze kwita ku nshuti yanjye wamuguriye ibintu byiza. Ahita abwira rero uyu mukobwa ati rero witegure tunagende kubera ko nashatse inzu kandi ubwo tugomba kubana.
Eliyo ahita abwira uyu mukobwa ati impamvu rero nakugurira ibintu byose bihenze ni uko wabonye akazi gashya kandi rwose abantu mukorana bose baba bafite ibintu bihenze kandi wowe ntiwahembwa na rimwe ngo ubone amafaranga nagira ngo rwose utangire ubona ikintu cyo gutwara. Ubwo rero bahita bagenda kuko bagomba kubana na Jesse bagatandukana, ariko mu minsi yagiye ikurikira uyu musore yakunze kujya asanga uyu mukobwa ku kazi haba mu masaha y'ikiruhuko ndetse n'amasaha yo gufata ibya saa sita, maze agahita amubwira ati narinje kukureba kugira ngo dusangire. Bagakunda gusangira. Uyu musore rero yagiye arushaho cyane gukunda uyu mukobwa, kandi mu by'ukuri yirengagiza ko yamumenyeshejwe n'inshuti ye, ariko nyine iby'urukundo ntawe wabimenya kandi nta n'uwaruhagarika, ruzira igihe rushakiye kandi rukareba kuwo rushaka. Nta kundi rero yagombaga kubigenza, cyane cyane ko burya uko umuntu agenda amarana n'undi igihe kinini byanze bikunze urukundo rugenda ruvuka. Umunsi umwe rero Eliyo yatahanye wa mukobwa bamaze gusangira ibya saa sita, maze yamugeje mu rugo asanga Jesse arahari arabafungurira. Akibabona ahita atangira rwose kurakara, maze akabaza uyu musore ati ibise ndeba ni ibiki. Uyu musore aramubaza ati ntibiki se nyine ureba, ati twari twagiye gusangira gusa nta kindi kirenze kuri ibyo. Maze Jesse akomeza amubwira ati urifata ugakora ibirometero n'ibirometero kugira ngo ujye gusangira n'uyu mukobwa. Ati rwose ntangiye kubakemanga, ikindi kandi utangiye kwibagirwa ko ari njye nabahuje, ntabwo ugomba kumureba na rimwe ntabigizemo uruhare. Uyu musore ahita amubwira ati ariko n'ubundi wibuke ko uyu muntu ntabwo ari umutungo wawe, mfite uburenganzira bwo kumureba kuko wowe uri inshuti yanjye kandi isanzwe. Uyu mukobwa rero we ahita yigira mu cyumba agasiga aba bombi bari gutongana. Ariko Jesse aba yarakaye cyane, kandi mu bisanzwe uyu musore ntabwo aba yari inshuti ye y'umwihariko, aba yari inshuti ye bisanzwe, ariko batangiye kujya mufuhira hamwe n'uyu mukobwa. Jesse yasubiye mu nzu arakaye cyane, maze uyu mukobwa aramubaza ati se umeze neza? Undi ngo yego, urabona se ntameze neza ntabwo ndeba. Ati ndakwiyamye rwose ndekera inshuti. Ati uriya musore ni inshuti yanjye ntabwo ari inshuti yawe, mureke rero waraje utangira kujya umutekera bitari ibyo, atangiye kujya gusanga ku kazi ngo musangire, yakuguriye imyenda. Uno mukobwa aramubwira ati none se nari kubigenza nte? Uyu Jesse yahita amubwira ati wari kuyanga nyine, wari kumubwira ko ntabikeneye. Uyu mukobwa noneho atangira kumirwa, maze agaceceka akareba ukuntu Jesse yaba kumubwirana mu mushiha yamurakariye bikabije. Uyu mukobwa ahita yicecekera akamuhorera, Jesse nawe ahita yikubita maze akajya mu cyumba arakaye rwose bigaragarira amaso. Ntabwo rero byahagarariye aho, kuko nijoro Jesse n'uyu mukobwa baryamye, telefone y'uyu mukobwa yarasonnye, maze Jesse aba arayifashe kuko uyu mukobwa yarasinziriye. Arebye abona Neriye waruhamagaye yaramwitabye ariko ntiyavuga, maze ahita amubwira ati Sheri nizeye ko kandi ntaguteje ibibazo, nizeye ko rwose ugize ijoro ryiza, nizeye ko ugiye gusinzira neza, ndakwifuriza ijoro ryiza. Eliya ariko arakongera ahamagara uyu mukobwa, ariko yumva ntari kwitaba, yumva ntavuga, maze ahita akupa. Bukeye mu gitondo rero uyu mukobwa yagiye ku kazi, maze mu masaha ya saa sita uyu musore yaje kumureba kandi kugira ngo bajye gusangira. Uyu mukobwa yaramubwiye ati ntiwakabaye ubu aya masaha uri ku kazi? Uyu musore aramubwira ati yego, ariko ni mu masaha yanjye y'ikiruhuko, narinje rwose kukureba kugira ngo dusangire ibya saa sita, ikindi kandi naraye nguhamagaye uritaba ariko ntiwavuga, kandi nanone mesaje zanjye ntabwo wari uri kuzisubiza. Uyu mukobwa ahita amubwira ati ariko rwose ntabwo wigeze umpamagara. Akireba muri telefone ye akabona bavuganye amasegonda make, uyu mukobwa ahita amubwira ati ubwo mbabarira nari nsinziriye yenda nayikanzeho ntabyumva. Ati gusa nashakaga kukubwira rwose ngo urekereho kunyandikira no kumpamagara, kubera ko ntabwo nshaka kujya hagati yawe n'ubushuti bwawe na Jesse, kuko rwose Jesse ibyo yubatse sinshaka kubisenya. Uyu musore aramubwira ati ariko njye na Jesse turi inshuti bisanzwe. Uyu mukobwa abwira Eliya ati ariko ntabwo ari uko Jesse abyumva. Jesse we abona ko rwose hagati yanyu harimo urukundo, ntabwo abifata nk'ubushuti busanzwe. Njyewe rero Jesse ni inshuti yanjye kandi urabizi ko kuba ndi hano ni ukubera we,
yatabawe rwose mba narakomye hari ahantu narindi nta kazi mba mfite kandi kindi n'icuti yanjye mwifuriza ibyiza ubwo rero rwose ntabwo ari njye wabangamira urukundo rwawe nawe ikindi kandi iyo baranambwiye uko bimeze mbere ntabwo rwose mba naririwe ninjira hagati yanyu mbabarira rwose ndakwinginze ntuzongere kumpamagara ndabigusabye ibyo rero bivuga afungura urugi rw'imodoka asohoka maze uyu musore akasigara rwose yumiwe yabuze icyo akora Jesse rero akomeza gutoteza uyu mukobwa amubwira amagambo mabi amubuza amahoro rwose maze uyu mukobwa agafata icyemezo cyo gushaka inzu ye maze akimuka mu gihe akiri muri ibyo ariko Jesse aganira n'inshuti ye maze inshuti ye ikamubwira iti mwirukana kuvire mu rugo nta mpamvu zo kumugumana igihe yaguhemukiye ubwo rero Jesse ahita yirukana uyu mukobwa amutunguye akanga ko harana n'ijoro rimwe kandi amwirukana ari nimugoroba Jesse kandi ku rundi ruhande atangira nanone kwegera Eliyo cyane maze kugira ngo arebe ko basi bakundana ajya kwa Eliyo rero Eliyo atarataha maze akagenda akagumye mu rugo Eliyo yataha agasanga uyu mukobwa ari mu rugo iwe agahita amukingurira akamubwira ati se waje ryari utambwiye kuje uyu mukobwa abwira Eliyo ati rwose nari nkumbuye kuza kugutekera ibyo kurya byinshi uzamarana nk'icyumweru cyose ati kandi ikindi numvaga nkumbuye rwose ko twanasangira uyu musore aramubwira ati urakoze cyane maze uyu mukobwa akamubwira ati genda ukarabe kandi numara gukaraba ubitu uzadusangire maze umukobwa agahita anamubwira ati ubundi se hari icyo bitwaye njye nawe turamutse tujyanye gukaraba uyu musore ahita amubwira ati yigo se uyu mukobwa ahita amubwira ati cyane atumire se n'ubwa mbere harya twaba dukarabanye ati reka tugende ati ni umwanya wo gukaraba ati reka tugende bajyana muri dushe rero bakavamo bava muri dushe uyu mukobwa akaza afashe mu mugongo Eliyo maze Eliyo akamubwira ati uziko neza wagira ngo tumeze nk'abantu bakoze ubukwe uyu mukobwa ahita amubwira ati ariko ni ukuri ngende ntabyo nifuza ati rwose dore urutoki rwanjye rukeneye kurwambika impeta ati ababyeyi urwa bambwira ko ngomba kugushinga urugo kandi ni ukuri njye numva nta wundi twarushingana ari wowe ati nagukunze nk'inshuti ariko ni ukuri byaje kugera aho birandenga maze ntangira kugukunda urukundo nyarukundo ati rwose ubu sinjye ngufata nk'inshuti ahubwo ngufata nk'umusheri wanjye ati rero ni ukuri rwose gerageza unyambike impeta kuko nitegereje igihe kinini kandi tumaranye imyaka myinshi Eliyo rero abura ikintu avuga maze agaceceka uyu mukobwa akamubaza ati none se basi muri iki kugira ngo ibi bintu rwose ubishyiremo umuhate Eliyo ahita amubwira ati buretse gato ndaje agahita yigira mu cyumba ubwo ikiganiro kikaba gicikiye aho nyuma yo kwirukana iyi nshuti ya Jesse rero Eliyo aza kumureba maze yagerayo Jesse akamubwira ati ntawe uhari ntabwo yarayi hano ikindi kandi uriya mukobwa rwose afite imico mibi akunda kurara mu tubari akunda kugenda arara ahabonye buriya ni kenshi atararaha Eliyo nawe ahita amubaza ati ubu se nibwo ukibimenya iyo mico wari usanzwe uyizi se undi ati yego nari nsanzwe nyizi ariko rwose ubu nashakaga guhana inshuti yanjye ndashaka kujya mu murongo mwiza ndashaka kuba inshuti nziza uyu musore ahita amubwira ati ndababaye rwose maze Jesse agahita amubwira ati uyu musore ahita asezera Eliyo ahita asezera ati reka nigendere maze Jesse akamubwira ati none se nta n'ubwo ukeneye kumarana igihe nanjye uyu musore ahita amubwira ati hoya ubwo ntaho ubutaha maze Jesse akamubwira ati ntacyo basi muri weekend nzaza kukureba umusore ahita amubwira ati hoya nta mutumirwa nshaka muri weekend nta muntu rwose nta mushyitsi nshaka Jesse agahita amubwira ati njyewe ariko ntabwo ndi umushyitsi ndi inshuti yawe uyu musore ahita amubwira ati hoya ntuzaze rwose ntabwo ngukeneye agahita akubitaho urugi ubwo Jesse noneho asigara ababaye kuko nubwo Eliyo yakomeje gushakisha uyu mukobwa yari amaze gukunda mu buryo bugaragara ariko ntibyamworoheye kuko ntabwo yari azi aho ari ikindi kandi iyo yahamagaraga uyu mukobwa ntabwo yamwitabaga ndetse na mesaje ze ntabwo yari akizisubiza Jesse rero nawe rwose ntabwo yarekeye aho yakomeje kujya akurikirana uyu musore akagiwe amutunguye ariko uyu musore akamubwira ati ni ukuri ntabwo rwose ngukeneye njye nakunze uriya mukobwa kandi cyane rero ihangane nawe uzabona ugukunda kuko njye nawe ntabwo twari twarigeze dusezerana
ko tuzaba abasheri twari inshuti zisanzwe. Uyu mukobwa ariko ntiyacitse intege, yakomeje kujya ahamagara Eliyo, ariko Eliyo rwose ntamwitabe, ntiyari amwitayeho kuko Eliyo nawe yari afite undi ari kwiruka inyuma. Umunsi umwe rero Jesse ajya kureba Eliyo, maze agasanga Eliyo n'ubundi agiye ku kazi, ariko akamubwira ati hangane turavugana umwanya mutoya. Eliyo ati ariko ninde kwigendera. Uyu mukobwa aramubwira ati hangane rwose nkuvugishe. Jesse rero atangira abwira Eliyo ati rwose umbabarire, nakoze ikosa ryo kugukunda, unyihanganire rwose. Eliyo nawe ati se kubera iki wankunze ntubimbwire. Uyu mukobwa abwira Eliyo ati none se urabizi ko rwose sinajyaga nihanganira kuba ntakureba, sinihanganiraga kumara igihe tutabonana, ntabwo najyaga nihanganira kuguhamagara sinkubone, sinajyaga nihanganira kuba muri igihe utampamagaye. Ati mbese ibyo byose ntabwo byerekana urukundo? Ntabwo wigeze na rimwe ubona ko ngukunda nubwo ntabikubwiye? Ati rwose nashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo ndebe ko nabona urukundo rwawe ndetse ko wanyambika impeta, ati ariko nasanze naribeshye. Ati ndicuza impamvu igihe cyose namaze kunda ahubwo ntakabaye naragikoresheje nkwanga. Ati ni ukuri ndumva nariyanze, ati ndetse narigaye kuba rwose narakoresheje imbaraga zose, ariko n'ubundi ukaba utaragize icyo ubona. Ni ukuvuga ko n'ubundi utari umugabo mwiza kuri njyewe? Ntabwo ari mwiza kuri njye rwose. Ese uriya mukobwa we wakunze yarabikubwiye ko agukunda? Eliyo ahita avuga ati yego oya, nyine ubona ko ibyo ari kuvuga atabihagazeho. Maze uyu mukobwa agahita amubwira ati ntabyo yakubwiye kuko yabikubwira mba narabimenye, ahubwo ni uko atari njye wahisemo uriya mukobwa. Reka rwose nigendere mve mu buzima bwawe, sinkeneye gukomeza kwibabaza. Jesse arataha yagera mu rugo, maze agatangira kunywa inzoga nyinshi, araziyahuza bigatinda kuko afite agahinda gakabije. Maze agatangira kuvuga ati ni ukuri ubugwaneza bwanjye bungonze ijosi, neza mbaye akayankware gute umukobwa w'inshuti yanjye nizaniye mu buzima bwanjye nkaba njye muhuza n'uyu musore ariwe untwariye umugabo, ni gute ari we umbereye umubabaro? Ni ukuri birambabaje kuba umuntu nizeye nkamugirira neza ariwe uhindukiye kandi akanteza agahinda. Arasinywa byo maze agasinda bikagera kure. Aba ari nako kandi afata telefone maze agahamagara Eliyo, ariko ntamwitabe. Ntabwo rwose aba akeneye kumuvugisha, niyo yamwandikira mesaje ntabwo aba akimusubiza. Ku rundi ruhande ariko wa mukobwa w'inshuti ya Jesse waragenda, maze agahura n'umusore baba bariganye kuri kaminuza, bahurira mu nzira maze bagahoberana cyane kuko bari baraburanye bose ntawe wari ufite nimero z'undi, maze bakaganira. Uyu musore akabwira uyu mukobwa ati twakwicara ahantu se tukaganira byimbitse. Baragenda rero bakaganira, uyu musore akajya abaza uyu mukobwa ati none se amakuru y'iminsi umeze ute? Undi ati meze neza, nabonye akazi ndi maze hano rwose igihe kinini ndi gukora. Uyu musore akamubaza ati none se mu buzima hari umuntu w'umwihariko ufite? Uyu mukobwa aramubwira ati hoya ntawe mfite. Maze uyu musore akamubwira ati ni ukuri nishimiye kongera guhura nawe, imyaka yari ishize ari myinshi, nari narabuze rwose ko nakubona. Aba bombi bahana nimero maze bagasezeranaho bagataha, ariko nyuma y'igihe gito barongera bagahamagarana maze bagatangira kujya basohokana kenshi, cyane cyane ko rwose uyu mukobwa aba ari mu gahinda, aba adashaka guhemukira ya nshuti ye, ariko nanone akaba ababajwe n'uko uyu musore Eliyo yakomezaga kumwiruka inyuma. Yari akeneye rero umuntu wo kumurangaza, maze akaba yibagiwe ibyo bibazo byose yari arimo. Bakomeje kwisohokanira rero n'uyu musore iminsi myinshi. Eliyo rero yaje kumenya aho uyu mukobwa aba yarimukiye, maze ajya kumureba. Yagerayo umukobwa yafungura agasangana Eliyo, yajya gufunga Eliyo agafata urugi akinjira, maze uyu mukobwa akamubwira ati ni ukuri mbabarira wikomeza kunteza ibibazo kuko naraguhunze rwose nawe mbabarira. Eliyo ahita amubwira ati ni ukuri ntabwo rwose byashoboka kuko ndagukunda cyane, ndagukunda cyane kandi bikabije.
maze uyu mukobwa akamubwira ati hoya ni gute unkunda se ntabwo ngiye nkeneye guhemukira inshuti yanjye sinkeneye kuyibabaza Eli akamubwira ati nyamara njyewe nawe nta kintu cyari kirimo hagati uyu mukobwa ahita amubwira ati ntabwo rwose sinakubwiye ko atari uko nguko Jesse abyumva Eli ahita amubwira ati ubuse koko nakora iki ko numva rwose ngukunda kandi cyane uyu mukobwa ahita amubwira ati gerageza rwose urwo rukundo rwawe urucecekeshe sinzi uko ugomba kubigenza ariko nukuri ibintu bigomba guhagarara ndeka njyenyine nukuri njye ntabwo nkeneye ko dukundana uyu mukobwa akomeza abwira Elio ati nukuri Jesse yambereye inshuti nziza sinibaza impamvu rero njyewe naba impamvu y'umubabaro we uyu musore nawe aramubwira ati ni gute se yakubereye umuntu mwiza kandi yarakwirukanye uyu mukobwa akabwira Elio ati nyamara impamvu yanyirukanye yari amakosa yawe hamwe n'ayanjye Elio akomeza abwira uyu mukobwa ati nukuri ndagukunze kuva ku munsi wa mbere nkikubona sinibaza rero ukuntu nabaho ntari kumwe nawe uyu mukobwa aramubwira ati bigerageze rwose kandi bishakire igisubizo njyewe ntabwo nshobora guhemukira inshuti yanjye ntabwo nshobora gufata imyaka yose twabaye inshuti maze nyipfushe ubusa ati ikindi kandi urabizi ko kugira ngo nkumenye ari wowe wabiteye ati njyewe rwose ntabwo ndi umujura wiba abagabo b'abandi ni ukuri nibara nankunze ihangane kubwa ibi ngibi njyewe ntabwo nigeze ngukunda habe namba ibyo bishyire mu mutwe rwose urukundo rwawe ruhindure rurebe kwa Jesse ko Jesse aragukunda cyane kandi ntabwo yiteguye kugutakaza ikindi kandi nawe kuba mwarabaye inshuti igihe kirekire kingana kuriya nuko rwose byashobaga ko bamwiyumvagamo kunda undi mwana njyewe ndeka ntabwo rwose nkeneye gukomeza kuba ikibazo hagati yanyu mwebwe babiri uyu mukobwa rero w'inshuti ya Jesse ahita asohoka akavuga ati njyewe ngiye kubwira Jesse rwose ko ntigeze ngukunda ntigeze nkundana nawe kuko agomba gukomezanya nawe aragenda rero yagera kwa Jesse maze agasanga wa musore barimo amaze iminsi bari inshuti ari kumwe na Jesse amufashe ku rutugu maze agahita yumirwa akamubaza ati wowe se hano uyu musore ahita atangira kubwira uyu mukobwa ati yego ati iminsi yashize naje kukureba maze nsanga udahari ndakubura na nimero zawe narazibuze n'ubundi narakomeje ndakubura ariko nkomeza kujya nza hano kugira ngo nze kumureba ndebe ko rwose yaba yaramenye ahantu uri ni ukuvuga ko Jesse we aba yaranze kurangira uyu musore ahantu uyu mukobwa ari uyu mukobwa rero ahita ababara agahita yivumbura agahita asohoka nta nubwo yirirwa avugana na Jesse cyangwa ngo amubwire icyari kimuzanye wa musore ahita asohoka amwiruka inyuma ariko agasanga uyu mukobwa yarenze kuko aba yihuta cyane uyu musore yakomeje rero gushaka uyu mukobwa maze aza kumugeraho aramubwira ati ni ukuri umbabarire ntabwo rwose narindi kwa Jesse kubera ko nkundana nawe ahubwo nagiye kugushakayo maze nsanga utakihaba ati ibyo aribyo byose yarambeshye ni we wabigizemo uruhare uyu mukobwa wumvaga cyane rwose yahise abwira uyu musore ati noneho ndabyumva neza Jesse yarandakariye kuko yaketse ko naba naramutwariye umukunzi we kandi rwose si byo ariko kubera ko ntakeka ko yahemukiwe nanjye ndamwumva cyane nanjye ibi nabikora buriya yabikoze kugira ngo adutandukanye nanjye ampemukire kuko rwose yatekerezwa ko namuhemukiye kandi ntabwo ariko bimeze njyewe rwose ntabwo nabasha gutwara umugabo w'undi muntu ngomba kuzashaka gushakana n'umukunzi wanjye bwite uyu musore ahita amubwira ati ariko ni ukuri ntabwo ugishakisha kuko uramfite kandi turi kumwe ndagukunda cyane kandi mba numva ni ukuri njye nawe twakomezanya ubuzima biramutse ari ibishoboka Jesse yahise amubwira ati rero njyewe ibintu byo gushaka n'abakunzi ntabwo ari ibintu no inshuti ya Jesse yahise abwira uyu musore ati ibintu by'urukundo ntabwo ari ibintu mpubukira mu mwanya nzabitekerezaho nzakubwira uyu musore yahise akomeza abwira uyu mukobwa ati rwose nigeze narakubuze rimwe gusa ariko ubu ntabwo ushobora kongera imyaka myinshi yarishize narakubuze ubu ntabwo nagira uburangare bwo kugutakaza nta kibazo rwose nzagutegereza bitekerezaho neza nanjye ndahari ku bwawe
umunsi wakurikiye rero uyu mukobwa w'inshuti ya Jesse na wa mukobwa na wa musore bari basigaye bari inshuti barasohokanye, maze uyu musore atangira kubaza uyu mukobwa ati none se ubyumva ute ku bintu byerekeranye no kuba umuntu yagira umuryango. Uyu mukobwa aramubwira ati ngiye numva ko kuba ufite umuntu ukunda ibyo ubwabyo ari w'umuryango, kuba bagira urugo rurimo urukundo rwose ni w'umuryango kuri njyewe. Uyu musore ahita amubaza ati none se ko ubundi ubusanzwe abakobwa muri kino gihe bo mbona rwose baba bibereye ku mafaranga cyane, bibereye ku kazi kabo, ariko ibintu by'urugo ntibabikozwa. Uyu mukobwa aramubwira ati oya njye byose numva umuntu yakabyitayeho. Ati ubundi se ubyumva ute byose umuntu aramutse abigize, uramutse ugize urugo rwiza rurimo urukundo kandi ukagira n'amafaranga, mbese ukita no ku kazi kawe ariko ukita no ku rugo rwawe? Uyu musore ahita amubwira ati uratandukanye cyane, ni ukuri utandukanye n'abandi bakobwa b'iki gihe, kuko wowe imyumvire yawe urumva ko rwose iteye imbere cyane. Aba bombi bakomeza gusangira banaganira, ariko bigaragara ko buri umwe aba atangiye kugenda yiyumva mu wundi rwose, kuko uyu mukobwa we ntabwo aba akeneye Eliyo mu buzima bwe, ntabwo rwose bashaka gusenyera inshuti ye. Uyu mukobwa aba ari inshuti nziza cyane nubwo Jesse aba atarigeze abibona, ariko uyu mukobwa aba yifuriza ibyiza gusa Jesse. Uyu musore yakomeje abwira uyu mukobwa ati ndagukunda cyane ku buryo rwose nanyemereye twahita dukora ubukwe ako kanya. Uyu mukobwa yarabisetse maze aramubwira ati uzi ko neza wagira ngo urashaka kunyambika impeta, ati impeta iri hehe? Ubwo yabivugaga amuhereza akaboko, ariko by'imikino yari ari kugira ngo nyine amusetse. Umusore yahita amubwira ati oya impeta ntayo nazanye, ariko ni ukuri nzakora uburyo bushoboka bwose kugira ngo nyikwambike. Uyu mukobwa aramubwira ati ariko nanjye nta kibazo, ni ukuri nta kibi nkuziho kandi tumaranye igihe kinini, ndumva rwose tunaziranye bihagije, ntugire ikibazo rwose, ihangana agahe gatoya turaza kumenya uko bimeze, gusa nta kibazo reka tube tubitekerezaho. Uyu musore atamubwira ati nta na kimwe ntakwihanganira kuri wowe, ati gusa umenye ko njyewe kubonamo byose nifuza. Iminsi rero iragenda ikisunika, maze aba ari umunsi wa aniversaire w'uyu mukobwa. Wa musore rero baba bamaze iminsi bameze neza rwose, bameranye neza, baba baranamaze kwemeranwa urukundo, araza rero akaza kureba uyu mukobwa w'inshuti ye akamuzanira ururabyo, maze agakomanga ku gipangu. Wa mukobwa arasohoka agahita ahoberana n'uyu musore akamubwira ati sheri ni ukuri urakoze cyane, ese wari ubizi ko uyu munsi ari aniversaire yanjye? Undaterega wibuka ko tutamenyanye ejo, turaziranye bihagije. Barahoberana maze uyu musore akamubwira ati isabukuru nziza, ni ukuri ndagukunda cyane rwose, ufite impumuro nk'iyuru rurabyo nkuzaniye, ukabivuga ari umuhereza. Ubwo rero Eliyo nawe aba yaje kureba uyu mukobwa yamuzaniye gift, birumvikana aba yicaye mu modoka, maze yabona uyu musore ahamutanze ari kumuhobera, agahita ava mu modoka nawe akaza yiruka agahobera uyu mukobwa ati sheri. Uyu mukobwa agahita amusunika akamugezayo ati yeee ati bite se? Maze uyu musore agahita amubwira ati nari nkuzaniye iyi mpano. Umukobwa arayakira, umukobwa ahita abwira uyu musore ati uyu rero ni wa wundi nakubwiraga. Ubwo aba yereka uyu musheri we basigaye bari kumwe, amwereka Eliyo ati uyu ni wa wundi nakubwiraga. Wa musore agahita asuhuza Eliyo ati rwose musheri wanjye yarakumbwiye iminsi myinshi, warakoze kumwitaho no kumuba hafi ukamushyigikira. Uyu musore aba yarakaye, aba noneho atari guseka, agahita amubwira ati yego nta kibazo. Abwira rero uyu mukobwa ngo bajyane Eliyo, abwira uyu mukobwa ngo bajyane ku ruhande bavugane, maze bakigira hirya gatoya. Eliyo agahita amubaza ati ibi ndeba ni ibiki? Uyu mukobwa aramubwira ati ariko ni ukuri nakubwiye ko ngiye ntagukunda, ntigeze nanagukunda, uriya rero ni sheri wanjye, dufitanye gahunda rwose tugiye gusohokana ahantu ku munsi wanjye wa aniversaire, ndakwinginze rwose ibi bivemo, igire nk'aho njye nawe tutigeze tumenyana, ndetse niba ubitekerezaho neza iyi episode yanjye nawe yisibe rwose tumere nk'aho tutigeze duhura, maze wikomerezanyirize na Jesse kuko Jesse aragukunda. Uyu mutakaza ntugatakaze na rimwe umuntu ugukunda ngo wiruke inyuma y'uwo ukunda, kuko nawe abakunda abandi. Urugero rwiza uri kurwiboneraho, warankunze cyane ariko ni ukuri nanjye nkunda uyu musore ureba. Ikindi kandi nawe uri kwiruka uhunga Jesse kandi nawe aragukunda, hindukira rwose urebe inyuma, Jesse aragutegereje, mukundane.
uyu musore avaha yarakaye ba bandi bombi bo bagahita bisohokanira. Aba bombi rero uyu musore n'uyu mukobwa w'inshuti ya Jesse bahita bisohokanira maze bakagenda bakaganira bakishima bagasangira kubera ko bibari no kuri anniversaire y'uyu mukobwa. Uyu musore rero batangira kuganira akabwira uyu mukobwa ati ni ukuri ndagukunda byimazeyo. Maze uyu mukobwa nawe akamubwira ati ariko ni ukuri nanjye ndagukunda kandi rwose umutima wanjye wose narawuguhaye. Uyu musore ahita akora mu mufuka maze agapfukama akazana impeta akamubwira ati none se wakwemera kuba uwanjye ubuzima bwose. Uyu mukobwa ahita amubwira ati cyane rwose nabyemera. Bombi bahita bishima bagahoberana maze bakanezerwa bagahita bakomeza gusangira icyo banywaga. Ku rundi ruhande rero iyo ibyo birori birangiye uyu mukobwa afata icyemezo cyo kujya kureba Jesse maze akagenda akamubwira ati ni ukuri inshuti yanjye urabizi rwose ntabwo naguhemukira ndagukunda ku buryo naho ngeze hose ari wowe wahangijeje. Ni ukuri sinigeze nkunda inshuti yawe ndakwinginze rwose rwanirira urukundo rwawe kandi rusubirane kuko njyewe ubu ndi fiance n'undi muntu ntabwo rwose nigeze mbikora ntabwo nari kujya hagati yawe n'umukunzi wawe ndakwinginze mbabarira ndakwinginze rwose kuba naraguteje agahinda kandi wowe warambereye inshuti nziza rwose komeza urwanirira urukundo rwawe ntururekure kuko njyewe urabona ko rwose nafashe indi nzira nta hantu rwose ngihuriye na Eliyo. Ndakwinginze ntumutakaze ntugatakaze urukundo jya urwana kugeza urubonye. Aba bombi rero bariyunga maze bagahoberana kandi bakababarirana. Jesse abwira umukobwa ati ni ukuri ndakubabariye nawe umbabarire ko nakwirukanye kandi nakubwiye amagambo mabi gusa nanjye ngiye kurwana rwose nongere ngarure Jesse kuko hari nongere ngarure Eliyo hari imyaka myinshi rwose twamaranye ntakwiye gutakaza gutya gusa. Eliyo rero nawe yaricaye maze abitekerezaho neza aravuga ati ariko n'ubundi rwose ndi kurangara uwo nakunze ntabwo yankunze ariko nanone ndacyafite amahirwe yo gusubirana n'unkunda kandi rwose nibyo byiza burya ni ngombwa ko umuntu akunda umukunda. Ni gute natakaza uyu muntu wankunze akanyihanganira imyaka yose akamba hafi? Maze afata icyemezo cyo kujya kureba Jesse. Yaragiye arakomanga maze Jesse arafungura aramubaza ati kandi ugeze hano ute? Uyu musore yaramubwiye ati ni ukuri nje kugusaba imbabazi mbabarira rwose kuba narakurangaranye mbabarira rwose kuba urukundo rwawe narupfushije ubusa rwose nanjye ndagukunda nabitekerejeho neza nsanga burya nta mpamvu yo gutakaza amahirwe yo gukunda umuntu nkunda nanjye ndagukunda cyane ko imyaka yose twamaranye twayimaze unyitaho kandi nanjye nkwitaho turi inshuti zisanzwe ariko n'ubundi wagira ngo turakundana ndakwinginze rwose mbabarira ku byo naba naragukoreye byose mbabarira kandi kuba naba narakubabaje nizere ko ni ukuri nta wundi urafata umwanya mu mutima wawe nizere ko ugihari kubera ko sinakwibabarira ndamutse ngutakaje kubera uburangare bwanjye. Uyu mukobwa yaramubwiye ati ni ukuri ndakubabariye kandi nanjye ndishimye ko ngarukiye kubera ko ni ukuri ni wowe cyuzuzo cy'umutima wanjye ntabwo rero rwose nari nishimye ntagufite nta n'undi wagombaga kugusimbura kuko numvaga nkigutegereje umutima wanjye rwose wari utaraguheba ndanezerewe cyane. Aba bombi babivuze bahoberana maze uyu musore ahita akura ururabyo yari afite inyuma y'urugi araruhereza aramubwira ati iyi ni buke kandi n'impeta nayo irayikurikira. Aba bombi barishimye maze bariyunga baranezerwa maze ku munsi wakurikiye rero aba bahanye gahunda couple ya Jesse na Eliyo na couple ya ba bashuti babo bahanye gahunda yo guhura maze bagasangira. Baragiye rero bahurira muri restaurant ahantu barasangira barishima maze bombi basabana imbabazi ku mpande zombi ari nako kandi Eliyo yari yiteguye kwambika uyu mukobwa impeta y'akataraboneka yambitse rero impeta Jesse maze abantu bose bari aho barishima ba bakobwa nabo barahoberana kuko buri wese yari afite uwo akunda kandi n'urukundo rwabo rwari rwakomeje. Eliyo na Jesse bari bishimiranye rwose kuko Eliyo yari amaze kubona ko n'ubundi uwamugenewe ari Jesse. Wa mukobwa nawe yari yishimanye na wa musore maze bose baravuga bati ubundi se kubera iki ubukwe bwacu butazabera
umunsi umwe ndetse n'ahantu hamwe, ibyo babyumvikanyeho maze bahita bahana ciyazi. Inkuru yacu rero naho irangiriye, gusa niba wayikunze ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ndabakunda cyane rwose.